Ujya mumbabarira, ujya mumbabarira mundebere rwose. Umuntu w'umugabo ubyuka mu gitondo ashaka kujya kwiba, ujya mumbabarira mundebere. Guys, hano kuri Kasuku Media narababwiye ngo niho honyine uzabona abantu dukoresha kuri gushoboka kose kugira ngo duce ikintu bita ubujura, ubusambo, ibintu by'ubutekamutwe. Sinzi wenda niba namwe mujya muhamagarwa n'abatekamutwe nk'aba ngaba, ariko igihe icyo ari cyo cyose uhamagawe n'umuntu utazi, igihe icyo ari cyo cyose nimero iguhamagara itakuzi kandi umuntu agakomeza agashaka kukumvisha ko akuzi n'ibiki byose, hari dore nk'ubu aracyarimo arahamagara papa yake iriho 61,235. Niyo siyo? Niyo yego. Uya afite kuri telefone? Kuri mobile money. Okay, kanda akanyenyeri 192. Mana ngo none ngo agiye ngo kwishyura ngo nit. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Mbese ibintu bigaragaza ko wenda nyine ari umukozi wa Ewasa, nanjye kuvanga electrogaz. So none ahangaha navuze nti reka wenda ngewe nca ubujura, nca agakungu, nca ibisambo, reka nitereke kuri kabyindi, ubundi ngewe rwose nca ikintu bita ubusambo. N'ubu ngubu ndimo ndavuga amagingo aya ngaya niwe uhamagaye. Nimero impamagaye ni 0 7 1 8 4 3 8 4. Reka mwitabe mwumve. Salama boss. Yo. Yego. Bimeze bite? Ni fresh noneho. Mbwire ko turi bugenze. Okay, fakture wa ibonye. Fakture muri tika tumuno tumwe guma hari kuri telefone. Fakture iriho 61,235. Niyo. Siyo? Niyo. Yego. Uya afite kuri telefone? Kuri mobile money. Okay, kanda akanyenyeri 192. Mana ngo none ngo agiye ngo kwishyura ngo nitureke kujyayo. Ishyura. Okay. Uretse gato. Okay, natangiye. Kanda akanyenyeri 192 urwego. Yego. Emeze. Yego. Kuri rimwe bakubwiye ngo iki? Akanyenyeri 182 urwego. Rimwe kohereza amafaranga. Jya kuri rimwe. Yego. Ndi kumusobanurira ngo none agiye kwishyura. Aha bakubwiye ngo iki? Kuri rimwe. Uri muri momo ohereza kuri e-cash, kohereza mu mahanga, tesha agaciro umubare w'igihamya. Jya kuri kabiri e-cash. E-cash. Okay. Nakubwiye ngo iki? Yego, shyiramo nimero y'uwakira cyangwa e-cash ID. Aha, andika 0 7. Imana reka abikore uhite umwishyurira. 0 7. 0 7. 2 18. Yeti 0 7. 2 18. 4 3. 4 3. 8 4. 8 4 4. Emeze. Nemeje. Nemeje. Halo. Bakubwiye ngo iki? Shyiramo pin. Oya amafaranga. Oya, shyiramo pin. Amafaranga se wayashyizeho? Si 61, 61,000, 255 se? Uyashyizeho? Nayashyizeho. Ubwo hita ushyiraho pin. Yes, niyo maze gushyiraho. Emeze. Nemeje. Bakubwiye ngo iki? Nta mesaje iraza. Mesaje iraza. Reba, bakubwiye ngo iki? Mesaje iraza. Eyisoni. Ibyo wakoze byemejwe. Imana reba umwe, ubu ewana, cyo ukora uri umunyamahirwe, twe tuje gufunga. Ewana, murakoze cyane kabisa. Reka arebe ko mesaje yaje. Bakubwiye ngo iki nyine? Eyisoni. Ibyo wakoze byemejwe.
So aba bantu ngira ngo muri mu byuma processes bibereyemo nyine mukanyagiye kongera kumpamagara kwera ko ibintu ntabikoze ndabize agiye kongera kumpamagara byo ndabizi neza ko agiye kongera kumpamagara kubera ko yarazi ngo buranga aranyemeje guys ribu bakunda kutubwira ngo tugira amakenga mwukabyara mugerageze mujye mugira amakenga muri ibi bintu ibi bintu bibizajemo buzanga gato barakwanura abana nta mikino baba bafite idura rongera hamagaye kubera ko bya bintu ni Yes boss. None se ko uti wanu tishye. Ntago nishyuye. Ntago nishyuye ko twese gato. Rose gato. Oya, byakunze. Oya gute. Byakunze. Kandi nge mfite message. Ufite Nkorize message urebe nkore copy paste kuri numero yawe. Eh bikore. Okay. Alo, uje mwabaria, uje mwabaria mundewe rwose, umuntu w'umugabo ubyuka mu gitondo, ashaka kujya kwiba, mujye mwabaria mundewe, guys, hano kuri Kasuku Media, narababwiye ngo, niho honyine, uzabona abantu dukoresha kuri gushoboka kose, kugira ngo duce ikintu bita ubujura, ubusambo, ibintu by'ubutekamutwe. Sinzi wenda niba namwe mujya muhamagarwa n'abateka mutwe nk'aba ngaba ariko igihe cyacyo cyose uhamagawe n'umuntu utazi igihe cyacyo cyose nimero iguhamagara itakuzi kandi umuntu agakomeza agashaka kukumvisha ko akuzi n'ibiki byose hara dore nk'ubu aracyarimo arahamagara papa yake ni ukuvuga ngo ibikerera bikeneye mu buryo bukomeye Yes boss reba neza ntago bikunda no message kandi ngoheze message bro Eh, hey, yes, kuri no mikuru telefone yawe ngo urije message. Okay, kandi. Sawa. Oya ndakomeza nanjye kumuzungu za cyangwa ze mite mutambika mu gitutsi. Eh, oya ntago mubwira ngo ya feri. Ageze cyane mwoka byara. Ibi bintu by'ubuteka muto. Ariko sinzi impamvu mutajya mukurikirana Kasuku Media. Kandi twe tubakorera ibi nta wundi muntu ushobora kuba yagukorera ibintu nk'ibi ngibi umuswe na nyina yahamagaye mu gitondo arongera ahamagaye ndakomeza muzunguze nuzuza iminota gake gake ya monetizasi buretse gato Yes patron message siri message ndakoresha kuri telefone yawe nyine ndi kuvuga ngo yisome twumve kuko mbe guturi ku mashini turi okay ntacyo reka nkwereke guma ku murongo ese bro washatse undi murimo w'amaboko wakora mwana koko wumvaga ndi igipepere mwana oya rwose kandi nabwiza ukuri aba bana ahantu bandi bamenye ko ari ibicucu ko ari ibigoryi guys mugerageze mugira amakenga ku bantu nk'aba ngaba ngayo ngo kuyindika Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba twahashaga ibisambo